ibumbiye muri demokarasi, batubwiye aho batuvanye, mu rwobo twari dushize, barongeye batubwira ngo tubazanire abanyamere, twaremeye turatuza. Nshuti mwumva radio rumuri, ejo ku cyumweru hano mu Bubiligi habereye umunsi wo kwibuka abantu bahitanywe na kudeta yo muri 2023. Umunsi ukaba warakozwe ku nshuro ya kabiri, ukozwe n'ishyirahamwe ryitwa Les Compagnons du Devoir Mémoriel. Uyu munsi rero radio rumuri yabashakiye umuyobozi w'iryo shyirahamwe kugira ngo agire icyo ayisobanurira ku cyari kiganijwe gukora nyine umunsi w'ejo. Ubu nta wundi rero ni Bwana Albert Bizindori, nkaba natangiye mubaza nyine icyo iryo shyirahamwe ryabo rigamije, hanyuma abadusobanurira muri aya magambo. Bo, izina nyaryo ubundi ni Les Compagnons du Devoir Mémoriel, ikaba igizwe n'abakomoka, ni ukuvuga abana, abuzukuru, imiryango twashakanye nayo kuba hitanwe na kudeta ya 2023, nibo bayigize. Ariko ntabwo irahinduka ishyirahamwe rizwi ryemewe n'amategeko kugeza ubu ngubu, dukora de manière informelle. Ishyirahamwe ryacu icyo rigamije ya mbere ni kwibuka ababyeyi bacu. Donc nk'umubyeyi nk'umwana wese wapfushije ababyeyi be, cyane cyane muri kondisiyo y'ababyeyi bacu bapfuyemo, twumva ko dufite inshingano yo kubibuka, atari ukubibuka samelo rendre hommage. Ngira ngo nsubiye inyuma gatoya, muzi ko ababishe ababahitanye mu byo bifuzaga n'uko n'izina ryabo ryibagirana burundu, bo ubwabo bakibagirana, ariko cyane cyane hakibagiranwa n'igikorwa cyakozwe cyo kubahotora. Ibyo rero ni ibintu tutashoboraga kwemera no kwihanganira, twamaze igihe kinini tudashobora kubikora kubera ko twe twarabibujijwe, ariko n'igihe dushoboye kubikorera ntitwabasha kwisuganya ngo tubikore. Mu 2014 nibwo twabaje kubikora bwa mbere mu byo twise la première convention. Donc kwibuka ababyeyi bacu ku mugaragaro, tugaterana, tugatumira abantu, tukavuga amazina yabo, tukerekana amashusho yabo, tukabavuga mbese, tukanasobanura n'uburyo bapfuye, uburyo batuvuyemo, igikorwa cy'urukozasoni cyabakorewe cyo kubahotora. Ibyo byose twabashije kubikora muri première convention. Ariko ntabwo bihagarariye aho ngaho byo kwibuka gusa no kubaranda homage. Icyo twifuza nanone cyane ni ukumenya ukuri ku byabaye, donc la recherche de la vérité. Ni ikintu dukomeyeho cyane, twifuza ko kandi twizera ko nabo babyifuzaga mu gihe bahotorwaga babona ko batagisohotse hariya ahantu, ko ibyabaye mu magereza bafungiwemo bimenyekana, abanyarwanda bakabimenya, twebwe imiryango yabo tukabimenya, ndetse n'isi yose ikabimenya. Ntabwo icyo tugamije cyane ari ukuvuga ngo kanaka yapfuye ate, kanaka yapfuye ate, ariko turashaka kumenya n'iki cyatumye hafatwa icyemezo cyo kubica, ariko cyane cyane n'iki cyatumye hafatwa icyemezo cyo kubica muri buriya buryo, iyicarubozo bakoreye bakorewe. Ibyo barangije ni fore ya kabiri twita la recherche de la vérité. Hari na voya ya gatatu la reconnaissance, n'abanyarwanda abagabo n'abagore bakoreye igihugu cyabo. Ntabwo byaba byiza ari ku gihugu ari kuri twebwe ko bibagirana burundu nk'abantu batigeze babaho bakoreye igihugu. Turashaka ko uruhare bagize mu kubaka u Rwanda narwo rumenyekana rukavugwa, ndetse n'ibitekerezo bari bafite bakorera u Rwanda, valori bagenderagaho nazo zigatangwaho icyitegererezo kuri za generation zizo. Donc icyo ni ikindi cyifuzo cyacu. Icyifuzo cya kane cya nyuma ni uko natwe ubwacu twegerana nk'abana babo, tugafashanya, tukishyira hamwe, kuko n'ibyo bikorwa byose ni ibikorwa bitoroshye, ntabwo
dushobora kubikora buri muntu ari ku giti cye yihereye hirya no hino ariko tugashyira hamwe ingufu dushoboye kubona kugira ngo tubashe kubikora kandi tubashe no gufasha imiryango yacu ariko muri ibyo byose nanone turifuza ko hagira ya message ihabwa igihugu ntabwo tubikorera twebwe gusa ntabwo tubikorera ababyeyi bacu ni n'igihugu cyacu tubikorera turizera ko mu magambo tuvuga mu myitwarire dufite tuzafasha n'abanyarwanda bose bafite ibikomere ari benshi cyane ibikomere bibabuza kujya imbere bibabuza gufatanya kubaka igihugu cyabo ko dushobora kubafasha natwe dushobora kugira uruhare tugatanga umusanzu wacu mu kugira ngo mwere ibyo bikomere bibashe komorwa n'abantu babashe kwegerana bubakana igihugu cyabo n'izo mpamvu murakoze rwose n'umva bitubwiye mu magambo avunaguye we naragira ikintu ngenda mbabazaho gatoya kuri buri kagingo muramuza muti wenda muri iyo convention ya mbere mwabanje kunyine kwegeranya amazina amashusho no kumenya ku buryo ibyo baba barapfuyemo se ubundi ugeranyije cyangwa se n'amwarashoboye kumenya umubare w'abantu koko baguye muri kiriya gikorwa mwabamuzi umubare wa nyawo ntabwo umubare wa nyawo tuzi na gato natwe umubare tugenderaho n'umubare wigeze gusohoka mu mvaho ya muri 1945 ubwo rezine n'abagenzi be bari bafungiwe kuba bashatse gukora kudeta baje no kugerekwaho kiriya cyaha cyo kuba barishe bari abantu hanyuma bagashyikirizwa inkiko imvaho yasohoye lisiti iriho abantu ndakeka 53 ariko iyo lisiti iyo urebye neza niyo ukurikiranye n'ibyagiye biyivugwaho harimo abavuga ko no muri iyo lisiti harimo abantu duwakoma bagiye bafata kubera ibindi bibazo bakabiyicira n'iki ariko nabo bagashyirwa kuri ayo mariste kandi ikindi tuzi ko ku misozi hirya no hino hari abandi bantu bagiye bapfa batari kuri ariya mariste kandi bapfuye nabo bagiye muri ibyo bintu 53 ni vraiment ni liste yo hafi cyane cyane ko ntabwo nibuka neza ngo mbe natanga reference ariko umwe muri bo bari ku isonga ry'abari muri kiriya gikorwa we yivugiraga ko abo bantu bari barenze ijana n'abandi ariko ntabwo reference nayibona kandi ni ibintu tuzashakorera ubushakashatsi twitonze ariko wenda umuntu arebye nk'aba abahoze ari ba ministre deja ahubwo ndetse wikubitura muri bo wa mbere wari perezida wa repubulika abari ba ministre abari ba depute se abari afite imyanya yo hejuru mu buyobozi kame ndumva nyine muri repubulika ya mbere ndumva umuntu ashakije nyine akegeranya abatarabiguyemo bakamenyekana none n'abazimiye nawe uri wirengera ndumva hari umuntu afite aho yabonaho yahera ashakije kugira ngo abe yamenya uko ukagera kuri lisiti y'abantu bageze kuri 50 kugira ngo naho ngaho byahereye muri make naho ngaho bahereye muri make murakoze rwose none se umukanya wagize kuvuga uti uburyo bapfuyemo harabose mwashoboye kumenya uburyo baba baragiye bapfamo ese mwagiye mushobora kumenya nk'imirambo yabo aho iri harabashe abashoboye gushyingurwa bimeze gute niba wita gushyingurwa ko umuntu umurambo usubizwa umuryango ukawerekeza umuntu agashyingurwa nta n'umwe byigeze bibaho muri abo bose umuntu umwe niwe bafashe akanya bakajya kureba umuryango we bakawubwira ati umuntu wabo yapfuye n'umuryango wa Gakire Yohani bagiye wabaturuka aho aturuka muri Kiyemucyari Masango bakabwira umufasha we ko umugabo we yapfuye niwe wenyine abandi bose ntabwo twigeze tumenya igihe bapfiriye habe na gato ikintu twabashije cyatwemeje urupfu rwabo ni uko muri icyo gihe 1985 bahamagaye ababyeyi bacu abamama bakabamenyesha ofisiyeri ko abagabo babo bapfuye ko ntwari abapfakazi bashobora kwitwa ko muri 1985 imyaka 12 bibaye nyine ntabwo se bigeze aho nyine ibisobanuro bitomoye bati umva umuntu akubwiye ngo umugabo yarapfuye gusa bikagarukira ngo ntabwo ibisobanuro yarapfuye tumuhamba habigenda guta nta kibigeze babivugaho nta kibazo bigeze bemera ko twababaza baduhaye ibyo bashaka kuduha ni ukuvuga tubamenyesheje ko abagabo banyu bapfuye abishoye mushobora kubaka ubundi buzima ntimuzongere kubategereza bashyiraho akadomo baradusezeye hari ingingo yindi mwavuze muti mu byo muharanira muhanda kugira ngo ukuri kwe kwamenyekana nyine ku bigo byose nyine turimo tuvuga uko kuri nyine kutarajya hagaragara ngo kuboneke ibyo bintu byose bintu yakwita les zones d'ombre no kuvuga ibintu bidasobanutse ku izo mfu zabo ababyeyi banyu
umva se uko kuri muzaguhabwa nande muragusaba ndi nindu za kubaha ukuri turagusaba ndere na mbere abari hafi yabye bagize uruhare muri kudeta bamwe baracyariho hirya no hino dufite amazina yabo aho batuye turahazi nibo ba mbere dusaba kuba batubwira ibyo bazi ariko nanone aho bagiye bafungirwa hari abantu baharindaga hari abakozi bakoraga abo bose nabo bamwe baratariwe ntabwo bivuga gusa ko ari abasirikare bakuru mwe n'umusirikare mutoya warindaga gereza umuturage wo mu Ruhengeri cyangwa se wo ku Gisenyi wari hafi yaho ababigaga za Musanze icyo gihe abantu ni benshi cyane bazi ibyabaye bababonye ibyavugwaga n'iki abo bose turabasaba amakuru turagira ngo batubwire icyo babonye hari nanone ko iyo ni ibintu byakozwe na leta y'iriho icyo gihe twibwira ko hashobora kuba hari impapuro ziri hirya no hino mu bubiko bwa leta ubwo bikaba bivuga ko n'ubutegetsi buriho iki gihe hari impapuro bufite byaba ari byiza nabo batubwiye bati dufite izi mpapuro dufite izi ashive mushobora kuzirebamo cyangwa se n'abashakashatsi bakazirebamo naho ngaho tubona dushobora gukura amakuru Reka rero mbere ko mbaza utuntu tubazo tubiri n'insigaranye mbanze mbabaze none se uyu munsi se mwizihije ejo wagenze ute byo waranzwe n'ibihe bikorwa n'ayahe magambo mwabitugara mu magambo avunaguye ko byatangiye n'uko byagenze umunsi wa ejo mu by'ukuri ntabwo wabaye ejo gusa kuko ejo twakiriye abantu ariko twebwe ubwacu twahuye kwa gatandatu n'imiryango twarahuye tumarana igihe tuganira ku byatubayeho duhana ubuhamya dufite tugerageza guhuzanya no mu marira yacu ibyo twabikoze kuwa gatandatu hanyuma umunsi wo ku cyumweru nibwo twatumiye abantu igikorwa cyabanjirijwe na misa yaje gufatwamo ijambo risobanura insanganyamatsiko y'uwo munsi hanyuma nyuma y'ijambo abagije badusanga kuko nta butumire twigeze duha umuntu ubutumire bwacu bwari public abantu bose bo bwari bugenewe abantu bose bashoboraga kuvugwaho hanyuma baje badusanga nyine bumvise ko ari ngombwa kuza kutwegera turusangira nabo hanyuma buri wese arangije asubira iwe uko umunsi wagenze nuko nguko nk'umwe iryo jambo se nyine uvuze nyine ryahavugiye nyine ryerekanye n'insanganyamatsiko y'uwo munsi watunyuraho murakeya icyari gikubiyemo iryo jambo bo insanganyamatsiko y'uwo munsi yari kwibuka no guha gushimira ababyeyi bacu badusigaranye abamama iriyo nsanganyamatsiko ya mbere noneho bikajyana n'insanganyamatsiko ya kabiri yitwa kwinjira mu buzima bo iyo insanganya kwinjira mu buzima iterwa n'uko kuri twebwe convention ya mbere yari convention yari cyane mu bintu by'urupfu twavuze ku rupfu rw'ababyeyi bacu tubiganiraho tubiganiriza abantu turibaza tuvuga ibyo tuzi twumvishe by'uburyo bagiye bapfa cyari igihe cy'amarira akomeye cyane konvansiyo ya mbere konvansiyo ya kabiri twaravuga tuti igihe kirageze niba kitanarenze ko tutagumya guheranwa n'urupfume tukinjira mu buzima iryo jambo twaritinzeho cyane kwinjira mu buzima ni ukwinjira mu buzima kuri twebwe ku giti cyacu ariko ni no kwinjira mu buzima dufatanya n'abandi kubaka igihugu dufatanya naho ngaho twabijyanishaga kuko umuntu iyo ari muri situasiyo nk'iyo turimo latarance afite kubera ibikomere aba afite niyo kujya mu nguni akiherera mu nguni wenyine n'amarira ye akegerana n'uwavuga ko basa bafitanye ikibazo hanyuma akibuza ndetse ibintu nabyise mu gifaransa s'empêcher de donner et d'exiger le meilleur ukabaho nk'aho uri igicibwa udashaka kwegerana n'abandi icyo kintu tuba dute ni ngombwa ko ari twebwe nta nubwo tuvuga twebwe gusa turavuga n'abanyarwanda bose bafite ibikomere ni benshi cyane ko bava muri iyo myumvire yo kuvuga twebwe dufite ibikomere twarababaye igihugu cyaratubabaje ukabaho nk'aho abandi bakugomba ubuzima bwawe bakugomba iki wowe ukituramira ukibera hariya mu nguni yawe ikintu turaba tugomba kukivamo tukaba abantu nk'abandi tugafata umwanya wacu mu gihugu cyacu icyo twita entre dans la vie ariko nanone n'uburyo bwo kuvuga ko twebwe twiyinsikiriva muri dinamike zose ziriho zo kugira ngo dufashe abanyarwanda babashe gusohoka muri urwo rupfu babashe kongera kubana bubakana igihugu bose icyo kintu nacyo ni ikintu dushyira imbere
kigomba kugaragara muri message dutanga tukagishyira imbere kandi tukagiha ingufu zose. Adoko iyo niyo teme ya mbere yo kuva mu rupfu, noneho teme ya kabiri yo kuva mu bawo yo kwibuka no kushimira abamama bacu. Ndagira ngo nsobanure ko ababyeyi bacu abagabo ni papa bamaze gufatwa kujyanwa muri gereza aho baguye tutongeye kubabona. Ababyeyi bacu b'abadamu le mama bibukanwe ku mirimo ya leta bakoraga, bamwe bari abaforomo, abandi bakoraga muri leta mu mirimo inyuranye, abandi bakoreraga amasosiyete, birukanwe ku mirimo bakoraga ndetse birukanwa no mu mujyi wa Kigali bacirirwa mu biturage mu makomine kavukire y'abagabo babo, babuzwa no kuba bayasohokamo. Ni ukuvuga abagore bategetswe kujya mu makomine y'abagabo babo, babuzwa gukora imirimo ibyara inyungu, babuzwa gukora imirimo igenerwa umushahara, cyari gisigaye babategetse gushoka ibishanga no gushoka imirima bagahinga. Bongeraho banabategeka ko buri kwezi bagomba kwitaba kuri prefecture. Ababyeyi bacu b'abadamu bagize ingorane zikomeye, ndetse nongereho ko ibintu bari barahashye, abari bafite amazu, abari bafite amamodoka, abari bafite ibikorwa byose barabyambuwe, baboherezwa nta kintu bafite uretse kwitwaza akavarisi karimo utwenda tw'uruhinja. Ni iki bibashoreye impinja z'imyaka amezi atandatu, bashoreye abana bafite imyaka itanu itandatu, boherezwa mu biturage. Ni ahantu bababaye cyane, aho bageze abaturage bamwe bakabaha akato nk'abarwayi ibibembe, bagatereranwa ubutegetsi buriho bukababuza mbese epfo na ruguru. Abana bararwaye barapfa, abagore batabasha kubavuza, badahabwa uruhushya rwo kubavuza, utatambuka mu gikabwa bitabanje kwaka uruhushya kwa perefe, perefagura uruhushya ndetse akubwiye ko rugomba kuva muri leta majoro. Ibyo ni za temoanyaje dufite dushobora gutanga abantu bazishaka. Abagore birirwaga kuri perefegitura babatumiye muze kwitaba, akahagera saa mbiri bakamwakira saa kumi n'imwe kandi yaturutse mu giturage n'amaguru. Mbese ababyeyi bacu barababaye mu gahinda ko kuba badafite ababo, mu gahinda ko kuba bafite izo mpfubyi batafite uburyo bwo kurera, mu gahinda ko kwiga kubaho mu bundi buryo mu giturage n'imirimo. Ababyeyi bacu baragenda baratuyuka baratubareba. Ijoro twaravuze tuti babyeyi amarira mwarize muturera mura turi abana nta ngufu mufite, uyu munsi turagira ngo tubabwire ko tubashimiye kubera ko kwezi ibyo byose mwadukoreye, tubabwire ko ibyo mwakoze mutakoreye ubusa. Twabaye abagabo turiyubatse, dufite ingo zacu, aho turi mu mibare sosiyete y'abantu baratwubaha, ipefu kontesino ese grasa kuko abishe ba papa bacu ababaciriye mu biturage ntibifuzaga ko twagera kuri urwo rwego. Bara munsi w'ejo nabo wari ugamije nyine kwagwa dushimira abamama bacu. Twagize n'amahirwe, abamama bacu benshi bapfuye bakiri batoya, barakenyutse, bapfa bafite ubumuga n'abakirungu bafite ubumuga bwinshi, ariko nibura twari dufite babiri muri bo tubasha kubibabwira, tubasha kubibabwira mu izina ry'abandi bose. Mbara insanganyamatsiko z'umunsi w'ejo zari izo ngizo ebyiri. Murakoze, birumvikana. Ndagira ngo none ngo ariko twatwoye naravuze mfite iyo murebye uko nyine muri muharanira ukuri ku byabaye ku babyeyi banyu, umukareba ukuntu byose urebye abantu bari muri Repubulika ya kabiri nyine bagerageje nyine gupfukirana no kuzimirizamo izo mpfu z'ababyeyi banyu, ibirebye n'ubu ngubu hari abantu nabo ababakomokaho cyangwa se bene wabo namwe babona nk'aho musa nkaho muri mukino mubi wo kutaba abanyarwanda nk'ibice, mvuga ngo bamwe bahemukiye abandi, mugasanga hari ibintu babarega bavuga ko ngo mwebwe mushobora kuba murimo gusopanya abantu nyine mubacamo ibice, mwebwe abantu nkaho ngo mwabasubiza iki? Bagisubiza ni kimwe byo byiza kwigiza nkana cyangwa se gushaka guhenda abantu, guhenda abantu ubwenge. Ubwenge badenda nuko bo tutababuza kwibuka babo. Uyu munyarwanda hari wapfushije ajya ku gituro cy'umuntu we, ajya mu kiliziya agasenga, aramuvuga muzi ko hari amatariki amwe n'amwe abantu benshi bahuriraho bakavuga ati turibuka uyu. Ntabwo mbona impamvu twebwe abafushije ababyeyi 1983 ubwo uburenganzira twabuzwa, nta mpamvu n'imwe isobanuka. Hanyuma kuvuga ngo turacamo ibice abanyarwanda, icyo ni ikintu duhora tubwira abantu bose. Ni iki? Ntabwo gupfukirana ukuri ugahisha ibintu, abantu bakabana ibikomere, abantu bakabana urwikekwe, ari byo bishobora kuzana amahoro n'ubwiyunge mu Banyarwanda. Ikintu cyonyine gishobora kuzana ubwiyunge mu Banyarwanda ni ukubwizanya ukuri, abantu bakavuga ukuri, ibyo Abanyarwanda bitaga kera gusa inzobe,
tukabwizanya kuri kuri ibyo bintu bakatubwira tudiri ibintu ukuntu byagenze ababyeyi banyu bapfuye batya twabishe dutyo ibyo bikamenyekana ndetse n'ufite sobikira nalo courage akaba yabisabira n'imbabazi ni cya byarubwiyunge kurusha ibyo nyine naho ubwiyunge bwo kugutsinagira intumbi z'ababyeyi bawe bakazikunda hejuru cyangwa se bakazirunda igitaka hejuru ntuzabavuge ubwo bwiyunge ntabwo mubona ndetse ngira ngo hari n'ikintu cya bumuranga kirimo kugaragara muri ibyo bintu kizi n'umaze murabizi kuko ari mwe munabirimo cyane n'itangazamakuru kuri za internet kuri za media za audio zihita z'abantu tutazi abari bo tutaranamenya bitwa ko bavugira ababyeyi bacu ariko mu buryo bwo gutukana bwo gutuka babishe bwo kujya gutini icyo kintu kirerekana ko uhisha ukuri ugashaka kuvimbika ahubwo noneho hagatunguka ibindi bintu ku ruhande bitari n'ukuri ariko bigaragara nka antiteze yo gushaka gupfukira no gukurya kukubeshya abashaka ko abanyarwanda bagira ubumwe ko abantu biyunga ko abantu badacikamo ibice nibabanze bemera ibyo bakoze babivuge begera abandi basaba imbabazi rero ko ibintu bidatungana kandi ikindi kintu nshaka ko twitondera iyo uvuze ababakomokaho nta kibazo na kimwe dufitanye nabo bo bashobora kuba batubonamo ikibazo ariko nta kibazo na kimwe dufitanye nabo nta n'ikibazo dufitanye na gito n'uturere bakomokamo n'abanyarwanda n'abavandimwe bacu abantu kimwe nk'abandi banyarwanda bose bababajwe na biriya byabaye ntabwo ntekereza ko umuturage wo mu Ruhengeri yishimiye kumva ko Kayibanda yapfuye yishwe ntabwo umuturage wo ku Gisenyi yishimiye kumva ko Ndahayo yahotowe abo bose ni abantu bazi icyo bakoreye igihugu cyabo ntabwo rero twebwe tubatekereza tubabonamo abanzi bacu ahubwo tubabonamo abanyarwanda nabo bafite ibikomere batewe n'ibyo byabaye turi kumwe nabo turifuza kubakana u Rwanda nabo ariko harimo abo tubwiye mwebwe ko mwari muhari ko ibi byabaye ari mwe biturutseho nimutubwire ukuntu byagenze ariko harimo n'ikindi gice cy'abanyarwanda nabo ubona ko bashaka nko guporta heritage ya biriya bintu akaba aribo nyine batubwira igihe cyose nimuceceke nimugire gute bagashaka kubipfobya abo nabo tukagira ngo tubabwire ikintu kimwe ntabwo dushaka guhangana nabo kuri icyo kibazo icyo dushaka ni ukubaka natwegere tuganire nabo dufatanye gushaka uko kuri barebe ko ibibazo byose igihugu gifite kuri urwo rwego bitazajya ku ruhande murakoze none nagira ngo nigize imbere noneho ikiganiro urabona dusubije gato mu mateka y'u Rwanda rwacu cyane cyane yavuba aha rwose yatarenze imyaka 60 abantu benshi bazi wana 59 ukuntu ubutegetsi bwasimbuweho bwari buriho bwavanyweho hazaho nyine rwa Repubulika ya mbere none nyine urumva nyine ukuntu nyine muri mwibuka uburyo Repubulika ya mbere yavanyweho n'iya kabiri muri coup d'etat ndetse n'abo bantu bose bari babanje kutubwira ngo ni coup d'etat ngo itaramenye ngo kijoro cy'amaraso ariko bigaragara ko shoro ko baratubije kubera ko nyine muri mugaragaza ko abo nyine bapfuye kandi baramaze kurenga 100 ingahe icyo ni bigaragara ko batubeshye noneho ejo bundi noneho bayo bagahibuzo rero iyo Repubulika ya kabiri nayo ivaho ihajyaho ingi ya FPR nyine na president wayo president Paul Kagame murabona ko ahantu hose byagiye uko byagiye bigenda mu mateka yacu y'u Rwanda ubutegetsi bugenda busimburanwa mu muvu w'amaraso ese murabona nk'abantu bari ku butegetsi ubu ngubu muri kano kanya murabona bakura iki kugira ngo rwose icyo kintu nakwita cycle infernal gisa nk'aho gihagarara icyo kintu rwose umuntu yakwita gusimbura ku butegetsi mu mahane mu bwicanyi mu maraso murabona hari aho bizagirwa bihagarara murabona byagenda gute kugira ngo ibyo bihagarare bwana Albert Bizindori bon bwana Bizindori rero ntabwo nkora politiki ku giti cyanjye mpagarariye ishyirahamwe rigamije kwibuka ababyeyi ibyo navuga nabivuga mu izina ry'ishyirahamwe kuko nari ndimo kuvugira uyu munsi kandi ntabwo bantuma kuvuga kubyerekeranye na politiki intambara yacu ni boku ijyanye n'ikintu kijyanye na memoire ku babyeyi bakwiye ariko iyo mubwiye nti turashaka no kwifatanya n'abantu no kubaka igihugu ni ukuvuga ko twebwe le message beaucoup plus adressé ku banyarwanda abanyarwanda nibo dushaka kuvugana nabo no kuganira nabo uwo muri twe gushaka gukora politiki afite amashyaka arimo ayo mashyaka akavugana n'ubutegetsi akabubwira icyo ashaka kububwira ariko mu rwego rwa collectif yacu ntabwo dufeza passer des messages politiques ariko njyewe nkubwiye ku giti cyanjye ukuntu mbona ibintu
il y a des règles du jeu à respecter, des règles du jeu démocratique, en Rwanda bakishyira bakizana ukaba umutegetsi ugakurikiza amategeko nk'abaturage bandi constitution irahari tout le monde a respecté les règles du jeu. Ni tous les respectent twese les règles du jeu démocratique favorisent l'alternance favorisent iki bete ko abanyarwanda bashobora kugira amahoro kurushaho ariko ikintu nshobora kubwira abanyarwanda ku giti cyanjye nuko abanyarwanda ubu hari ubushobozi bwinshi buhari bwo kuvugana internet yafavorije ko abantu bashobora kuganira abanyarwanda bari bakwiye ku bo muri histoire bababyita muri sociologie ni sociabilité parallèle kuganira hagati yabo bakibaza ibibazo bakagerageza kubishakira ibisubizo noneho buhoro buhoro bo bakagenda bubaka icyerekezo gishya hagati yabo abanyarwanda barabishobora bakoresheje la société civile bakoresheje itumanaho ririho ndetse batitaye no kubyo ubutegetsi bushobora kuba buvuga cyangwa bukora birashoboka turashaka kubaho mu ruhe rwanda turashaka kubaho abanyarwanda bashobora kubiganira kandi bashobora kubigeraho buhoro buhoro ku buryo hatazagira umuntu utungurwa iki n'iki kibaye n'iki ariko abantu bavuga bati dore ko dushaka ibintu ibyo bashobora kubyubaka hagati yabo ni muri urwo rwego natwe tuvuga tuti tuzatanga notre message batanga ijambo ryacu mu buryo twifuza ko abantu babana biyunga bava mu bikomere ni muri urwo rwego ntabwo ari mu rwego rwa politiki ni mu rwego rwa societe societe ubwayo ishobora kubaka ibintu byinshi kandi igafeza evoluwe ro politiki twebwe ni muri urwo rugo dutekereza kandi tubona ibintu murakoze mukanya muravuze muti rwose imwe mu nsanganyamatsiko yaje kwari kugira ngo muve mu rupfu mwinjire mu buzima binyibukije ibintu abari abahungu bo mu Rwanda barimo bakizito abikoga ba Gerard bagiga bavuga rwose bati nyuma twebwe turabacitse kwicumu abacitse kwicumu bya genocide yakorewe abatutsi ariko twanze guharanwa n'amateka twanze guhora mu rupfu buri gihe tufasha kugira ngo turi kuntu twajya mu buzima nyine rwose numva ibyo murimo kuvuga umuntu yagera habisanisha nabyo kuko nubwo bidahuye cyakoze rwose cya genocide yakorewe abatutsi cyo muzikorekanye cyarandenga kamera ariko namwe kuba nawe mwarapfuje ababyeyi banyu mufite agahinda mufite rina agahinda rwose ndabona n'akababaro kenda kungana nabo ngabo nyine nabo bapfushije ababyeyi babo nubwo buryo bapfuye mu bitandukanye tubanabigereranya ariko mwebwe muvuga muti turashaka kugira ngo tuve mu rupfu tujye mu buzima noneho n'abari abacitse ku icumu rya genocide nabo bakavuga bati tugira ngo tuve mu rupfu tujye mu buzima rwose ndumva hari nk'uko bivuga muti hari ukuntu abantu baganira abanyarwanda bakavugana bakagira ikintu bakubaka kizavana u Rwanda mu rupfu kiruganisha ahagaragara kiganisha mu buzima ariko se iyo murebye noneho imbaraga z'abantu birwanya barwanya icyo kintu bagira ngo nyine ahubwo hagira ngo hari na ku Rwanda rwose hari cyangwa n'abanyarwanda bahora baryana murabona hari amahirwe rwose mufite kugira ngo iryo jwi ryanyu rizumvikane ubwo ntabwo niyo mvuga ibyerekeye izito ko yanafunzwe n'iki byose ariko murabona kuko mushaka kugenda nyine umuganda n'abanyarwanda murabona hari amahirwe mufite kugira ngo ibintu bizagerweho bwana Rubere Zindori no uva dafite amahirwe no umuntu ushaka ibintu byihuse ntabwo ari ngombwa ko ibintu byihuta ko bihinduka uyu munsi bihinduka ejo ibintu byose bigomba gufatirwa igihe bigahabwa igihe cyo kugira ngo bumirire bifate igihe abantu babiganireho abantu benshi bagende babyageraho buhoro buhoro uzashaka kwihuta muri ibyo bintu azagira ingorane igihe cyose kuko lo discours ifata igihe cyo kugira ngo imirise ikindi kintu très important il faut rendre aussi les gens capables d'entendre n'iki n'abantu il suffit pas de parler de dire de bonnes choses mais il faut arriver à rendre les gens capables d'entendre iyo ni processus nayo abantu bagomba kugenda bubaka buhoro buhoro ubu tugize mu kinyarwanda yaje ivuga donc mu kinyarwanda kugira ngo abumva radio umuntu w'ikinyarwanda donc n'uguha umwanya abantu kugira ngo bashobore kwitegura kumva ibyo urimo kubabwira rwose kandi babyumvisha amatwi ariko banabyumvisha n'umutima hari n'abyumvisha neza niza sipe mu kinyarwanda icyo kintu ni important kwera kuko iyo umuntu ashaka kukumva abanza akavuga ati ese umbwira ninde umbwira ubundi asanzwe avuga iki umbwira politiki ibindi yakoze ibyo bintu byose abantu barabireba abantu ugomba kubanza kubaka icyizere bagafungura amatwi ni ibintu bimara igihe kinini uburyo bivuze ati kana kagiye kuvuga abantu avuga ati turiya dushobora kujya kumutega amatwi ibyo atubwira n'ibizima ku buryo niyo bibaye ngombwa avuga ati na tuzamwegera icyo kintu tugomba kukigeraho buhoro buhoro ariko nushaka
uyu munsi kwa utekereza ko uvuga ari byiza kuvangaje mu gitondo bizaba byashobotse nyine ugwa mu rukuta ifo guhigira ibintu kuma c'est important koko abantu babyumva udafite amahirwe n'ushaka ibintu media ariko umuntu ukonstruisa dans le temps afite amahirwe ça c'est sûr uko wewe ushobora no kugenda ariko ibyo akora abandi bazabikora kandi igihugu ni igihugu nta igihugu kimaye imyaka 10 nta igihugu kimaye imyaka 20 icyangombwa nuko haramutse habaye ikintu gifite igihugu akamaro igitwara imyaka 20 gitwara imyaka 20 ariko bakiraho kiba ari ikintu kizima maintenant pour une grande période ku gihe kinini cy'igihugu kuko hari byinshi twakoze abantu bagiye bakora bakageraho ariko nyuma y'imyaka 5 bikagaragara ko nta ngufu bifite kubera kuko ababiteguye batabonye igihe cyo kubiganiraho no kubyubaka bigaragara kandi ko batanabo babibwiye batabyumvise ko bagombaga kubyumva ngira ngo icyo kintu ni tugira yumirite yo kwiyinscriva dans le temps dans la durée ibintu bizashoboka byinshi Bwana Albert Bizindure ndabashimiye rwose ikintu cyo kiganira mu hera radio urumuri ubwo rero kereka mwagira nk'ijambo ku nk'ijambo ry'umwanzuro ubundi tukasoza ikiganiro cyacu bwo ijambo ry'umwanzuro navuga ni iryo nashorejeho nejo abo nabwiraga narababwiye ngo no campons pas dans la vallée de la mort donc traversons la vallée de la mort ni campons pas kuvuga ni tuve ngufu twinjire mu buzima kwinjira mu buzima ntabwo ari ukwinjira mu buzima kuri wowe gusa mene no gushaka no kubuha abandi ndumva araho nasoreza murakoze yatangiye batubwira ko bibundiye muri demokarasi batubwiyeho batuvanye Barara mbirwa Barara rwa
abashaka mahoro arabyandika arabisinyira hakomye gato barashwarwa ayomirwa barwana nawe unyumvire turarwana twikora munda abaturanyi n'abakunzi mu nsengero no mu mashyamba turahumba turatsemba demokrasi irahenda abanyapolitike barongera barahirikana imana intebe barongeye batubwira ko barya bahise baramano ngo mushaka bakoze ibyaha baratusaza turayoba Batinone wili demokrasi Nangawo Mariko kwashize Demokrasi kuyenda chane Demokrasi tkwichi avana Demokrasi tkwando zicha Demokrasi tkwichi jihugu Demokrasi dutkwara wabye Irgo sirahenda Irakanya kwa